Dumba yari umuburoga mwiza. Dumba mane, Dumba ni umuhanga mwana. Dumba nta munyangira gira. Yego. Uvuga icyiza Dumba akakuvuga. Wavuga ikibi akakuvuga. Wamuha amafaranga akajya kuri urwo ruhande. Nta nubwo ajya aka amafaranga w'abandi. Mana yanjye we. Bari umukurikirana imboga mu nkoranyambaga. Nta muntu. Mana. Nago mwabonye Dumba yambaye stream. Dekati nago atanga amafaranga. Urumva? Dekati arayatanga. Dekati umukunda akora. Dekati atanga service. Content service. Ariko akenshi na kwibasira ukabanya ari kuguswereza ari kugutuka ahantu hose. Gimenya ko Dekati ubwo baba bapfuye no muntu ikintu cyanyara amafaranga. None uravuze ngo Godfather we ate ahondanya imitwe y'abantu. Na kandi kazagira se. No, ahondanya imitwe. Yes, of course, come to Pepino VKF, of course, King of Osun, the ambassador of upcoming artists in Toto Tamanaja, and a talkative Toto Ravoca, but in the new Gita View Nation Kurumajike, Wound of Vuzgam of Jaishu. This is the Fry TV. The Fry TV Rero, who got Koya to Babgira, Hanga Hani Show After Show. Ningungu Show After Show, Niha, no, Niho Tanji, Kuzayatuza, Navandi, and Mumandiko. Angira ngo wenda turaza kuza kwibwirana gake gake 5 kwa 5 ariko agatonga aho nkote amatuvuyo musanzwe mumenyereye dore ko atangiye no kuzinga nk'umuntu ushobora kuba agiye kurwana kuko iki kiganiro aragira ngo abanza bereka ko nakantu kagiye baba ndi muvuga ngo urabona kamaronga bayatwinjiriye nuza nabi n'igipfunzo zakirya ariko Donavi ndetse ko nubundi abantu bashaka kugira ngo bisumbu kuruze ubuntu nyinjirira gute buna nubwo bareba kamaro kegera ubwo bukiro kamaro aya nge abantu bantera imbabazi abantu numva mbabariye nkareba ikintu batekereza nkumva nabibuze ngashaka imitekerereze yabo ngashaka icyabamaze ubwo bankakibura nkibaza aba bantu bavukiye ku rutare Rwanda ba babaye ku kirenge cya Ruganzu nagira ngo ni bapfa urumva aba bantu na bari moto aba bantu umuntu ushobora kutinyuka nkota y'amatovu aka umuvumvu mwene Safari Théophile na nyirarwango Cecilia Kamaro Felicien abayumva nta kibazo afite mu mutwe urumva nyine kwibasira umuntu wa nyirarwango abayumva nta kibazo afite mu mutwe abayibazo ubwo guze abayumva nta kibazo afite mu mutwe byashoboka reka twanzike dukomeza murabizi nyine banzwakiriye umuntu muri kumwe bamwita Gadi cyangwa se nabanza bimwe uretse gatunze mwakire ariko se wajye utuza ko twe twakuze twakira abantu urumva uyabonera aka kasa mutwe kicanga nabura ko kakira reka muhe yivuga nabanza yivuge no umuntu umugabo ase buriya mvuga oya akubwira umuntu umugabo avuga mugenzi we shaho musa nitwa Gadi GAD sibihagije se ibyo ngibyo akasa mutwe se yabikubwiye se inkore neza abandebereho cyangwa ni godi oya inde ntago nakitwa umuntu kamara ganiriye nabi Benove atangiye kugana nabi urumva nyine abantu batazi Gadi bashaka kujyana iyo godi fada ese ubundi rero ni godi fada cyangwa ni Gadi fada tubwire simbizi ngiye numva bamwita none se ubundi uranakoze guhita utumura umuntu tumuvuga ubundi uriya muntu akora iki godi fada ararenze arenze mukisa arenze mukisa nkwereka ababroga babiri ngiye nakunze mu Rwanda nzi neza ko bakora ibintu birenze urumva harimo Dekati Dekati Babala Fada harimo nako ni batatu harimo na Jay Squeez urumva Jay Squeez wenda mwemera Dumba nako mwemera Dumba ni sawa cyane Dumba ikintu mukundira Dumba ari social cyane kuri rwa rwego urumva akoze uko kamara ari umusazi none se Godfather akora iki Godfather aba bose wavuze tuzi ko Dekati ni umupromoter siko bimeze na Godfather ni umupromoter a promoting andes tubwira umuntu ya promoting inzu Godfather ahubwo sinda ta promoting indes Godfather aho ndanyije imitwe y'abantu oya nagaru guhondanya imitwe mutubwire oya ahondanya imitwe akanavura ibikomere umva mubwire Dekati yakoze kamwe Godfather akoze yihe yaririmbye yewe umva se Godfather banze umva ikosa ryiwe yego kumusekanga gato oya reka nje mugusobanura urumva ngo mana ni nagasuka ngo niko gasuka bigenda Godfather ikintu yakoze wowe ntabwo uri kugisobanukirwa utakivuga se kandi uzatuma nyivuga Godfather ya mutamitse wabibonye ntamika se ngende umwana ntamenye mfite cyangwa se mfite urakize nabi azakijyana tubwire azakimanura icyo Dekati atantamitse Godfather niwe uri bukinamike wowe wemera Dekati wemera Dekati kurusha Godfather gakeye oya bunyine uvuga ukuri kwa nyako nemera Dumba n'agasuku kuruta Dekati na Godfather
ugukunda ndumba na gasuku mvuze ko mbakunda se ukunda za cyeri na zimidiji eh za cyeri na zimidiji ni sawa okay abo ngabo nta kiba abantu bacu ni koga none wumve ni gitwenge cye suko bigenza ani mubanze mwimata kandi none roro kandi wamba bari roro modo wanje wowe ngwe ugaseka gute suko bigenza aseka nk'ihenyiri guhebeba umbere cyari kugwira ni cingiki Dekati yaraje urumva reka mitangire hasi habanze kuzumuritwa kasuku media yego kasuku nyenye naranayikoreye guko ndi mu bantu yego ndi mu bantu bahamagoye n'umukobwa yitwa Raki mwana w'igikondo shaga suku eh Raki aramamagara arambwira ati ari umukobwa yitwa Jay wo mu gashekero urumva igikondo afite website urumva yitwa kasuku media yego ashaka kugira ngo ahuze abapromoter Ninde wabikubwiye se? Uwitwa Raki promoter niwe wamamagaye muri kasuku. Raki promoter ndamuzi. Abamuje na kasuku. Kasuku icyo gihe ari nko muri 2000 kangahera ni 2010 na 5 na 10. Wari utarava icyangugu. Ah, sikuri umusazi. Ese cyangugu naheze primaire ko naheze kurepa. Yewe cyangwa bumva ngiye promoting background promoting anuze background Okay nacyo baza tugende ngende ashaka kuze kugera kuri Godfather mbwire ni umuntu cyakora iki? Nyine banza umva gatoya. Kasuku araje arakoze arabizi ko twirwaga tuzenguruka Kigali twambaye imipira ndetse yo kasuku dukoresha abantu bu video ubutandukanye ndayoka ubu video bwo mu masaro bwo bwo mu ma makeup abakobwa b'i Kigali bose tubazenguruka abastari iki buri muhanzi wese yavuze kasuku media yego niko twajyaga dufata bora bu video tukajya muri guma guma gasuku ntuzajya muvuga jya wongera ngo eh ne urani we muntu waje useka kuri abisterwa n'ikiri munda Ose nabanyari inusu ndi ari ibiro bitatu wabonye se gasuka atarye nuza ihene wenyine inkoko nkesho tuzonye narazimara urashaka gutuma seka nk'umuntu urye ihene yonyine kandi ngiye ndiro burinanira mbabarira sinye guhera umuntu ufite inkuru bindi saho inkuru bindi se atuma seka ngo bituma njonjobera ya komeza ndashaka kugera kuri Godfather iwo ni kasuku ubwo nabagabo bane bakasa mutwe Bati eh oya nabagabo batatu bakasamuta oya na dumba ari mariko nyine none se ngiye wavuze dumba mvuga kasuku na dekate ubwo uri kuvanamo ni Godfather none se ubunda kuri iki ya kibuze bende uvuze ko atarambira ikintu akora ndagusobanurira nyine na gutangira ako se watuje ko natangire kuri kasuku tubwire nyine ikintu akora Godfather nava kuri kasuku nkaza nkajya ndava kuri kasuku nje kuri dekate ngere kuri dumba na Godfather okay komeza nta kibazo kasuku yego abakoze website urumva yego kasuku media cano yaje kuza nyuma mani tukaya dushira inkuru chance ni uploadinga inkuru bari abamuzose urabazi urumva bakoze muri za enuze za igwe media n'iki byose urumva nibo twakoranaga chance n'abahamuzose yego kasuku urumva aduhemba amafaranga make make ya abarya menshi bari banuze akabahemba akaboneka amafaranga ngera mpemba gakarisa Yego. Yera bimwe. Yego. Cyambere cyageze. Ehe. Jewe yarampembaga hanyuma yaho naje kuhavanya mu mapranki. Urumva? Noneho gasuku ni n'umuntu w'umugabo rero. Gasuko ni umugabo. Aha, komeza. Ni umugabo kabisa rwaruniga n'urugabo. Rutse kwa nigeye rubira ubwa. Ariko ubundi amundi akenshi ni umugabo. Nyuma ya kasuku gatoya. Ehe. Haje umuntu wakasa mutwe witwa Dekate. Ariko dekati babarao dekati babara akaba yari yaraje kera ako na ugira uzi uheze inguni banza umbe gatoya yeah. Ku muntu witwa Bruce Melody n'umuntu witwa David D nibo banafana namubonye dekati kera urangwa utaza kukime dekati aheze inguni na banza umbe se dekati akaba yari yaraje kera arongera arigendera ajya hese dekati ipusi kumbuga nkoranyambaga urumva Hitimana Olivier Niko yitwa? Niko yitwa. Wowe uramuzi za Dekate? Yitwa Hitimana Olivier. Dekate nta muntu uzisura ye. Eh, akoze kuri umusazi. Eh. Ahubwo mujya no gusawagira ngo petit frère wo kwanye na wapi? Wapi? Dekate nta muntu nguzisura ye. Ari no mu Rwanda utuvugana. Amaze n'iminsi. Eh komeza twageze Dekate aza. Aba haje Dekate sasa. Yego. Dekate aza a challengeinga kasuku mo gakeye. Eh. No Dekate acharinjinga kasuku atanya. Ubese kasuku niyamwurizaga nyina. Oya kasuku yarataratinyuka ngo atangire kuvuga ibintu bya fake. Nurubuga ntabwo yaruvugiragaho nitwe twaruvugiragaho. Yakunda igihekaneswa. Nitwe oya biratabitangiye vuba cyane. Ehe. Kasuku mbere ntabwo yatukanaga. Gasuku akaba yakora ikigano kikarangira naswa.
nagihekane cyaswa kasuku ntago yatukanaga kasuku yabagayibere muri America atuvugisha atubwira ati ngewe arahantu nabonye diru mugende mugi hariya ako bundi gasuka akora iki muri America nge nubwo mwemera mbaza nkubaze nge si ngemba muri America kandi warambiye ngo arage ngo abagara dodo uzabaze bari sudi babane baba muri America barambiye ngo abagara dodo urumva kasuku urumva yego araje aratwitse kasuku turayitwitse turayitwitse turayamamajira menyekanye kasuku amaze kuba niba yenyeramo bana ako gifite amafaranga cyagasuku nago mbiza amafaranga ye ntago nzi niba yafite cyangwa niba tayafite cyagasuku gifite amafaranga ni iki bossi ariko nubundi kirakininga cyarakoze nago cyagasuku gifite amafaranga ni iki bossi oya ruzi kwiba ruzi kwiba rudakoze umuntu mu mufuka oya gasuku gasuku ashobora no kugukonve nsinga wowe ugahituyamo eh ukayamu ariko ikiza kiyo cyo mwavuganye ni cyakora ni umuntu w'umugabo rero azi kubeshya eh ubwo turacyari kuri Decate ubwo Decate araje abakubise Instagram hari yego ari nabwo ikize kimenyekana Instagram yafunguye na chano eh none nafunguye chano Decate arampamagara uri kubyumva wowe se kamaro yego ehe arampamagara amuza n'umukobwa bita Gastrobelly ngo tujye dukora ibiganiro kuri chano yiwe yego twagiye urumva ndibika kw'ikiganiro cya mbere twakoze cyo kwa Decate twagikoreye mu buriri ubwo ni cyagihe oyange se Strawberry naramurongoraga oya ibyo se ndabivuze twagikoreye kuri Kilan restaurant iba hano Kicukiro yego ariko bwa mbere nkoreye Decate yego noneho abantu benshi bakajya banyijundika bavuga ati kamaro n'umukozi wa Decate ni cyagiye abantu batinyaga Decate bya danje Decate yigize kugira hita abantu bose bamutinya n'abahanzi bamutinya kirangiye ngiye naramukoreraga za 2017 gutyo 18 2016 naramukoreraga Decate yego urumva ariko mukorera mu buryo bwa chano namukorera mu buryo bwa Instagram urugikiniki yego chano yiwe iza gufloppinga ntiyatwika wari utaratangira gutwika oya nagari kesi yo kudatwika Decate yashyiraga imbaraga kuri Instagram YouTube ntaya amafaranga ya YouTube ntayabaye naya ya urumva eh asa kumera kutari indimi byagenze gute nase ndi indimi ziki amafaranga ya YouTube ntabwo yatangaga Decate ntabwo atanga amafaranga eh urumva eh Decate arayatanga Decate umukunda akora Decate atanga service content service ah Decate umva se nkubwire konzo ubuse ko nakuzanira umuntu kandi ya ahubwo asaba amafaranga mbanza umve gatoya ahubwo akoze ese umuntu asaba amafaranga amafaranga Decate urumva niba ari video k'indirimbo yawe ashyize kuri chano yiwe yego cyangwa se akagashyira kuri nuze kuri Instagram uyu kuri platform yiwe cyane cyane akunda gukoresha Instagram eh kuri Instagram yego hariya nuka boneke za ka video ka Kevin Kadengo ni umustari ngo cyangwa ngo ka Bushari ngo ni umustari uramupesa ariko harimo n'abatamupesa turabizi mane Decate nta santima gira ndabizi harimo n'abatamupesa ariko nta muntu utamupesa ariko Davis D ntago yamupesa na The Ben ntiyamupesa se nyumvira sha na abantu barabafana eh tubibona ariko mane uramukoboye ntago mu Decate uzuko nameze eh na nshutagira ari abantu ari inyungu aya Decate se situze umuntu afana ameze nka America nta muntu afana uraba yishyura niba nta muntu afana ya posting ya Bruce Melody yamwishyura none yero de queen wemera ko yero de queen yishyura eh ndabyemera urabyemera yego Bruce Melody arishyura ariko ntago yayi postinga kubera ko amwanga rero ari umu businessman umeze gutyo ntago yagira inzangano nka kuri ya kuvuga ngo yanga Bruce Melody ngo yanga ndi wapi Decate iyo wamuhemukiye ntago avuga ko wamuhemukiye wese ntago ahemuka banza mve gatoya eh ntago Decate avuga ngo wamuhemukiye kubera yuko eh ngo asobanura ibijyanye n'amafaranga mwavuga cyangwa se asobanura igihe mwamuhemukiye cyari cyo yego ariko akenshi nta kwibasira ukabanya ari kugusweza ari kugutuka ahantu hose jyemenya ko Decate ubwo baba bapfuye n'uwo muntu ikintu kijyanye n'amafaranga kubera iki se wumva ko uwo muntu Decate wataba yamuhemukiye arangiza akamwihinduka akamunera yamuhemukira gute kandi Decate yishyuza mbere ameze nk'indaya yishyuza mbere se Bruce Melody ni umuntu woroshye ku buryo mwishyiramo kuri nta kibazo wenda Bruce Melody afite management ikurikirana ibyo bintu Decate nta manager agira nta manager none se yewe Decate ari umubroga wa danje ari umu businessman muri ibi biboro ntago yagahejeje inguni ariko se sayiheza nago nyine abantu baramenya ko nago Decate ashaka ko ibintu byo bimenyekana ko ari business akandagiye gupostinga none se niba adashaka ko bimenyekana arakora gute se kana tabona kari bumutwikire ari nka bwa buboro bw'ubufantage bagenda bashyira ku Instagram nago Decate urumva yagapostinga urumva nta mafaranga umuhaye ariko ari nka kara kantu kaba ka trendinze ashobora kugataho nyine muri abwo bunuze
gubunuze gubutiza urumva abashyiraho baba bakase mu mabiri kuri YouTube na zaho tugende dukomeze tugende so yaraje arakoze abantu baramutinya agera habanyiramo bande buri muntu wese akajya yenda yirahera Decati waba wicaye hano niko kwinkwera icyayi ukavuga ngo umuntu yatamwa ngo ise Decati aratwitse nyuma yaho arongera asubira inyuma akibuka gato cyane asa nk'usubira inyuma gato azi nk'umuntu batitwa Dumba oya Dumba Dumba bitangiye ejo bundi muri lockdown Dumba yaje muri lockdown akora ama challenge yego yabahanzi urumva abantu bavuga ngo ni umupede bavuga ngo ni umupede babona nyine ari ikintu kimereye nk'igikobwa ariko gitwika cyarutwitsi challenge za gukora TikTok zirenze urumva yego kikaza kigasubiramo indirimbo yawe cyisekera urumva cyambaye gikenya giteza akabanda nakiri mu modoka kikaza kinazunguza umuhumetso niko gitiyavuga kigeraho ngaho kikajya cyambara string kikagenda kigashikinga akano ka string ko ntako nabonye mana yanje we bari mukurikirana imboga mu nkoranyambaga nta muntu mana Nago mwabonye Dumba yambaye string. Wape Dumba ntagarambara string. Benovia. Wenda hejuru yambara ubusa. Nago mwageze kubona video ya Dumba yambaye string. Nago mwayibonye. Wape. String nya string. Dumba yarasheka inza yambaye string nje iyo video narayibonye. Yarimo gushekinga mu yindirimbo. Eh. Oya Dumba ashobora kuba atari umutinganyi. Ntago ari umutinganyi. Ariko yigeze kuvugwa ko yabaye umutinganyi. Ariko Dumba nje mba mbona yashobora no guterwa kanatera. Ubwo oh ya. Ugaterwa kanatera ubwo ngubwo yabakina kickboxing Dumba ni ikirara ubwo yakina kickboxing sibyo yakina kickboxing urumva agaterwa byabyita kickboxing Dumba nakunda biriya biboro bya danje ntago ari pedeman gadiwe urumva gadiwe avuze ko Dumba ashobora gutera akanaterwa ubwo nyine ni umuntu ushobora kwataka nuko nawe aruvu nuko Benove yaravuze ngo ni ipede oya ntago ari ryupede kandi ngiye ntago mbyemera oya ntago ari ryupede ikibazo cyawe ikibazo none se nawe bazavuga ko uri umujura cyangwa nge se bavuze ngo nibyo amayoga urumva ariko ngo mwibyo amayoga kwa Brian byo tube tubiretse dukomeze ibyacu Dumba rero urumva we yaje mbere ho muri lockdown gatoya ariko Dumba azahindura ibintu bimeze gutya Dumba yazanye umuvuno utandukanye n'uwabandi yigana indirimbo za Tanzania yigana indirimbo za Diamond azisubiramo kora ama challenge ku ndirimbo za Bambo ku ndirimbo za Bamboro nako za Bambo sosori ebana aranahotsa Dumba araza aratwika abantu baramukunda noneho abantu estire nabo baracyamukunda kuri TikTok ngira ngo Dumba ni umupede kandi Dumba atari umupede abapede bose barasara bakajya bamupostinga bakagira gute Dumba babona babonye umuvugizi yifite umuvuno we ashaka kwitwikira urumva Dumba birangira abaye iki icyamamare atabaye SM birangira giye ku rubuga rwa Wasafi bamupostinga ba Diamond yego birangira ba na baharamunize na bande bose birangira ba Harmonize bamupostinga cyane birangira abanyakenya bapostinga Dumba abagandi bavuga ati gatonda gwanke abagandi bavuga ngo gatonda gwanke iki kintu ni iki urumva Dumba araza yicara mu Rwanda atangira rebo yiwe arabicaza abariga ashyiramo Nadia tonalite na fifi rayo yego Dumba amafaranga araza arayashora natwe twese nabataye ku mafaranga yambaye na computer ya Mac yego Dumba ni umuntu ukunda industry yo mu Rwanda tonalite ababivuye Dumba Dumba yari umubroga mwiza Dumba mane Dumba ni umuhanga mwana Dumba nta munyangira agira yego uvuga icyiza Dumba akakuvuga wavuga ikibi wamuha amafaranga akajya kuri urwo ruhande ntanubwo ajya yaka amafaranga w'abandi ayakira abandi Dumba sori shobora ko ntayo Dumba ntabwo ajya yaka ngiye mani ngiye umuvugisha ubu muri iyi minsi gare ntabwo ari bose umuntu waka amafaranga ni ninoze ni Decati wenyine na Jay Squeeze ubu noneho muri iyi minsi umuntu witwa Coach Gaheri nta muntu uzi muri aho turimo kuvuga apesa Coach Gaheri se ni na dapesa Coach Gaheri ko yakubonamo inyungu cyangwa se Coach Gaheri akabona ko ariko uzi ikintu nemera cya Dumba mane Dumba niyo wayamuha nta kibazo arayafata n'undi kayamuha akayafata ntabwo Dumba ajya heza inguni Dumba kuko nameze we mundu shangiye turaziranye ubwo banamufata polisi mufata kwa tuvanye Musanze nge nawe n'umugore we urumva nako n'umwana ya managing agasori ndikumwe na gakobwa Viviraya oya kandi kumwe na Nadia na Dumba ndi kumwe na kabebi bita ngo DJ Gigi ntabwo wabonye ikiganiro cya Dumba kuri Instagram ari kubwira Bruce Melody ngo story yanjye nawe tuvuye i Musanze nibyo ngibyo rero umukobwa twari kumwe nari mushimusi rubavu
ari umukobwa w'umudije ari uwanyu muri babiri oya nari mushimuse muri simwamuraje se kuruyenzi muzanye kwa Dumba guhabwa computer eh kuruyenzi oya naga ari kuruyenzi eh Dumba yaragitwikanombe nare se computer muyimushyira tuyimushyira yaje kuyitwara ariko se mana ubundi wumvute None warara Dumba tunamwihorere kwanza eh tumwihorere Dumba turabizi ko yaba umuboroga mwiza oya nago yaba ahubwo numuboroga mwiza akazi kagakora neza yego recto verso urumva mm akuvuga neza akakuvuga nabi bitewe na season Beno wumve Dumba aramutubwiye urumva ko ibya Dumba bifatika ni ibintu bizwi nibyo akora tugeze rero kuri wa muntu wawe eh Godfather yagutamitse namwuna akumvishe giye oya nago yantamise usa Dumba nawe yantamise amakuru ndayafite ngo agenda ayatanga shaka kwa yagutamitse kuko ikibazo mashaka kuguha ibyinyonyoko urumva wowe utabishaka reka ngo ibyinyonyoko urumva byanyabyo ndavuga ibisobanuro Yego. Ubunyonyoko ni igisobanuro ndabizi. Ikinyonyoko? Eh, ni igisobanuro. Eh, ikinyonyoko ni igisobanuro. Yego. None ureka ngo ikinyonyoko. Eh, ikinyonyoko. Iki oya ikinyonyoko. Sawa, nta kibazo. None gukira ikinyonyoko mvuze ikinyonyoko. Nyine ikinyonyoko ni cyo giye kuduha. Eh, ikinyonyoko ni cyo. Nta kibazo. Godfather. Nago mwemera. Nyuma yuko avuye igicumbi Melody yaranakimanuye Banza umve gatoyi Yego Umwana yari hirinze yishakira ibyangombwa yigira muri America Nuwe igicumbi Godfather yabaye muri entertainment yo mu Rwanda Ako yayibayemo hehe Ari mu mamashi Banza umve gatoyi Hehe se yayibayemo hehe Banza umve gatoyi Yego Niwe muntu wenyine wari ufite depression y'ubusazi yuko yashatse kuba umustar Ahubwo aracyayifite Banza umve gatoyi Hehe Ntamenyekane Mhm Iyo toroma abantu naye giye kinini ashaka kuba mu blogger wa danje yego agasanga ba Philippe tabamaze gushyira bamaze gufunga mbaraje eh ba Philippe bari baragafasha agasanga bakoboyi urumva bitwa ba Yakubu select ndetse nabandi bakoboyi bamaze gufunga mbaraje yego agasanga bajama hano urumva baba entertainer bamuzitiye yego ico giye yasaga nabi urumva Nago ari kuza Yesaga nabi kumyenda ari kuza mu bana b'abanyamugitwe twabaga twoze isabune ya give Niyo mpamvu se ahisha isura twabaga twoze isabune ya give twaje tutaragera kuri imperiale urumva ariko nyine kamemo twabaga dutandukanye n'umuntu tuye gicumbi None uravuze nawe ngo ni kibi Banza wumve gatokere kwa mukwereka eh urumva Godfather aragerageza ari hiringa biranga Sinzo kunisha cy'ibyangombwa niba ari ONG yamuhaye byangombwa. Ukuntu ajya sereza Bruce Melody ngigisura none uravuze ngo nawe ni mubi. Niba ari umuntu wamwadobuse niba ari mwiza azigaragaze. Yegora. Niba ari umuntu wamwadobuse niba ari umuntu amushaka ibyangombwa babateruye zezenge bajugunye burayi. Urumva? Usubwo raseka iki? Ndimo ndaseka ukuntu bamujugunye bateruye zezenge bakayijugunye burayi. Bamutwaye zezenge urumva bayitwara muri Amerika. Yego. Zezenge igeze muri Amerika. Irakora mu mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu mwaka wa kane zezenge iyobora umutwe urumva yari afite notebook yari yaranditsemo ibintu agomba kuzakora ariko icyari cyazaga ku isonga yararwaye kuba umuhitinzi yararwaye kuba umuhitinzi urumva nawe akamenyekana nk'abandi yego kuko wagenda gureba kuri comment ku ma platform atandukanye yego ureba Godfather urumva ari umuntu ushyiraho ama comment menshi ikiganiro cyose na kimwe cyamucikaga ibintu byose yashyiragaho comment anini ari Godfather yaba kuri YouTube yaba kuri Instagram ntabwo ari kubura comment ya Godfather akivi igicumbi urumva yego akivi igicumbi yego uriya mukobo yirukanse urumva yirukanse kuri ba Philippe Godfather yirukanse kuri bari abakoboyi ba MCP wa mamaye yego abona abakoboyi ba promotingaga icyo bita hip hop hano mu Rwanda urumva yirukanse ku bajama benshi urumva agira ngo bamuzamure mu bikize none se kankubaze rega n'ubu ntago urambira ikintu Godfather akora beno urumva hari ikintu akora Godfather iyo debate n'ubundi yanari mwese habuze umuntu ufata umwanya we yanze kutubwira ikintu akora kandi ngiye nta kintu mbona Godfather akora muzi niba ntacyo akora ku kimuzi ngiyewe ku kimuzi wese ko nkuzi Godfather ni umuntu umushyushya rugamba urumva wo ku rukuta rwa Instagram urumva ndetse no kuri nuza no kuri Twitter wese kucyanze ni wa muntu uvundereza abantu agafata umuntu umwe akamuhuza n'undi cyangwa se akagenda acukumba none uravuze ngo Godfather we ate ahondanya imitwe y'abantu na kandi kazagira se no ahondanya imitwe ariko akagira gute akanayivura avuri yandese ni umudozi w'inguma urumva banza umve gatoya
hari bara zabaga kera bitaga ngama insolite kumaradio yabagaho ba mudenge croje barabikoraga nabakatega ako nako ratubwira ikintu akora rego uri mura uraca ku ruhande wowe Insolite Insolite No, mukohanoza ahanoza ha promotinga urumva nyine wehe itutubwira ngo ubwo ngubwo akora iki ako kazi bakita ngo ikize no mushinyaguzi nubabyumvishe ari kuri iki bwa sha wa kamaro no nabishize hanze ngo Godfather akazi ke numushinyaguzi eh Godfather ashinyagurira umuziki nyarwanda umva suko na mesi ahandi kwindi ko takaba ari umukozi mwiza kuko ni wa muntu ushobora kukubyaza mu musaruro none ape nta makozi wa Godfather banza mu gatoro ah bukozi bwiza bwa Godfather ashobora kufata none akakoresha ikiganiro ahubwo bateranya abantu yamara guteranya abana ugahita basiga none ashobora gukoresha ikiganiro kuri space Yewe nago ndimo nacyo nako. Agatagikoresha agacyaka kinkoresha akagikoresha na Skyto. Yewe na Skyto mwagiko. Nyiza tukaba tumuhaye umwandiko. Urumva? Kubera ya auditorial line yiwe akahitabo niki? Agahitabo nokwenda twinjirira. Wa muha amafaranga ukamubwira uti wewe genda utuke kanaka mbona ari cyakora hubwo. Agaca ku ruhande akayaryagahita tukana. Kamaro yambwiye ibi nibi. Agaca ku rundi ruhande akabwira Kamaro Skyto yambwiye ibi nibi. Akaba duhondanyije imitwe ngenda mukubye Godfather sinongera kumuvuga bikarangira noneho agarutse muri babantu babiri yahuje imitwe yahondanyije imitwe akagaruka kuwundi muntu umwe akaba ariwe baba bari kumwe uziko ari umushinyaguzi koko wawundi usigaye agahita muteza Decate cyangwa akamuteza nka Kasuku cyangwa Dumba ntabwo yamuteza Kasuku cyangwa Dumba ahubwo ni Decate kuko ni team barakoranaga rwose Kasuku wapiwe ni team ya Decate ahubwo Kasuku njyewe jo bundi Godfather yaramamagaye urumva Kasuku ntabwo byavamo we na Godfather ntabwo byavamo byabaye kandi byambayeho wape ntabwo byavamo Kasuku na Godfather Kasuku na Bahati Makacha urumva na Ke John harya Makacha wakora iki uri kubyumva kuri kwa Dani Vumbi uri kubyumva ngena yari cyangwa Ako se banza wumve hari story yari gutrending ahubwo kama yaguhaya angahe ndi gushaka kuvuga ibintu namukoreye ahubwo uri kunca mu ijambo eh komeza ariko wariye ubona mutinya urumva nyina oya biragaragara ko wariyeho nari iki sura ya miki bya tahe se na nyina ngiye ninge yari cyangwa bihaba ari umunari ahubwo yohereje angahe banza aya mayi iki nge se naje mu kiganiro nateganyije kumukora kamaro yariye ahubwo ku bugorye bwawe Kamaro yariye. Umva sere ku bugorye bwawe. Godfather. Banza umva gato. Godfather ndagaswa. Ya gutamitse. Umva se story yari gutrending. Ni story ya Press Kid. Godfather ubwo nicaranye na Kasuku na Ke John na Bahati Makacha. Murimo kurya amafaranga ya Godfather. Na puisa wo muri nuzo wo mu comedy. Nyine murya amafaranga ya Godfather. Nari ndi kumwe na Kasuku turi gusangira. Godfather se nge nari nanamuzi. Abaramamagaye. Nyahamagaye Kasuku. Ngomereza kamaro tuvugane ngamwire ko makuru y'imihanda. Abaramwe ngo ibiyanye na Prince Kid bimeze bite? Ari indese. Ari Godfather. Nago yaguhamagara ataguhaye. Nta kintu yampaye. Ari yagutamitse. Nta kintu yampaye, urumva? Ubwo ntangira kumubwira nyine story zose abari kubona ku ma platform atandukanye n'iki. Abarambwiye ati none wewe ngewe ngiye kukuremera urumva umeze story ya nyayo nk'umuntu nawe umunyamihanda wigerera yo hahandi wabyumvishe yarabanjije arakuremera nago yandemeye urumva ko mu Caritas yanshize kuri space sha eh utabizi ngewe ntabizi noneho umukobwa twatwikiranye yarabizi koko ko ari umushinyaguzi urumva ahita mwira ati ariko ziko Godfather Godfather ndagaswa urumva muri kuvugana uri kuri space abantu bose bari kukumva ubwo se wabigenjeje gute nyuma Uhita ukinera. Nasubira ku ruhande nongera ndamuhamagara. Urakinera. Ndamubwira ati ngiye kuguha amakuru ya nyayo. Ndamubwira ati wewe Godfather wakinyendaro we ndamutuka mubwira ibintu byinshi. Wowe urafata ukanshyira online ukanshyira kuri space. Uri kumaze ibintu by'ibanga. Wowe bite bya ubundi wowe niba nshaka kuguha amakuru. Wowe ko nawe ucuruza amakuru wa. Ubwo nyine nuko ababeshya arababwira ngo muyamuhara bishyura abantu benshi. Yarangiza agahita yigendera akakugurisha kuri space. Atana yaguhaye. Iyo space iraguha. Ukari umushinyaguzi ariko. Amakuru uyabona wayaguze none nge urashaka ngo amakuru y'ubuntu wowe uri data uri mama uri gicyura umwana wanje ndamubwira ati noneho niba ushaka amakuru ya nyayo urampa amafaranga atava ngo ngiye kukoreka kunyatse ruswa shakama kama ubwo turangiza kuri iki kintu twavugaga ubwo dusanze Godfather nakazagira ari umushinyaguzi sibyo se reka dushimire ku mwanzuro wanzu
dushime abantu badukurikiranye tubabwira ko Mango 4G ushobora kujya ahantu ari hose ari Mango 4G and then kuri shop yare yose mu Rwanda ukagenda ukabwira promo code yitwa The Fly TV Show ubundi ukabereka ko ubundi ukabereka ko wakoze subscribe na share bakaguriza internet murakoze cyane.